Hello? Hey babe, Hey. Mr. Meze neza, akazi karanyishe byatari. Ese babe, ko nkukumbuye, ukaba usigaye wanga ko tubonana? Ese ntabwo nakubwiye ko ndi mu kazi? Ntabwo nabikubwiye? Urabizi ko nari no mu Rwanda, urabizi. Ariko se ninza tuzabonana abantu, sibyo? Nyine hari ibintu nshaka kukubwira. By'ibiki Kandi se? ndashaka kubikubwira turi kumwe. Umva, waretse nkakora akazi, twaza kuvugana nyuma. No babe, ni ukuri ndagukumbuye. Basi reka nze kukureba mu rugo. Oya, ariko se nakubwiye ko ndi mu rugo njyewe? Ntabwo nagusobanuriye? Erega ntabwo nyikwizera kuko usigaye umbeshya cyane. Ese usigaye unywa ibiki? Eh? Ese babe, ntabwo ubizi ko nkukunda? Nakubajije ngo usigaye unywa ibiki? Njyewe ndagukunda, ariko nsigaye mbona wowe uri kunaniza cyane. Nyine nakubwiye ninza mu Rwanda tuzavugana, ntabwo ariko nkubwiye. No, ntabwo nakwizera ko uri kumbwiza ukuri kuko usigaye umbeshya cyane. Umva, ngiye kugukupa kandi ngiye kugukupa. No, okay, reka basi nze ntore imyenda yanjye aho ngaho. Ariko se nakubwiye ninza ngiye nzayiguhereza, ukumva? Ntabwo nabikubwiye wowe? Chérie. Baby, uyu musisita ko arimo arareba nabi, bite? Ubu mushiki wanjye aba afite ibibazo reka, afite ibibazo. Sinzi ubu ngubu, dore ubu ntabuze ibyo aje kumbwira. Ni sisi wawe? Bite? Njye ndi mushiki wawe. Uratinyutse uravuga ngo ndi mushiki wawe. Ariko sinanakubwiye ngo turavugana? Ntabwo nabikubwiye. Wait, ni sister wawe? Ntabwo ari Ni kwemera ko ari sister wawe. sister wawe. Ariko se igeze akubwira ko atari sister wanjye, ko hari ibibazo afite? None ko uvuga ngo ni sister wawe Ibyo akabihakana. Byihorere be, byihorere, turaza kubivugana. Reka ndangizanye nawe. No. Ntabwo nakubwiye ngo ugende mu rugo, turaza kuvugana. None se hano ni mu kazuri? Excuse me, babe. Ese baby, ni ukubera uri kunkora bino byose? Oh my God. Kandi uzi Uvuze? neza ko mfite umwana mu nda. No. Nta nubwo wagirira mu mwana wawe. Babe. Aho se? Ndi kuvugana nawe. Ako se wanyumvishe wowe? Afite? Afite ikibazo cyo mu mutwe, aho ndi kubikubwira wowe. No, urabona asa Ngo? n'umusazi. Ungize umusazi. Mbona iriya misatsi ari iy'umuntu muzima? None afite umwana wawe mu nda. Ako kuki abahungu muri abana babi? Ako ntabwo nakubwiye ko ndibuze kugusobanurira? Ntabwo nabikubwiye wowe? Wagiye mu rugo ko ndi basi ndahagusanga, nibwo nkigera ahangaha, wanyumvishe? Nibwo ukigera ahangaha? Nibwo nkihagera, amaguru nayo. Excuse me. Nkubwiye ngo nkeneye imyenda yanjye, wanshubije ngo iki? Ntabwo nakubwiye ko ndibikuzanire? Ntabwo nabikubwiye? None mbaye sister wawe. Ese basi nta nubwo wakwihangana ugakunda umwana wawe ntwite mu nda yanjye? Ariko wabimbwiye kuri telefone, ntabwo nakwita mbyemera. Stop, I'm tired. Ni iyihe mikino muri gukinira hano ngaha? Wambabariye. Sister, mfitiye umwana wawe mu nda. Baby, sindi mu Rwanda. Ntabwo ndi gusobanukirwa. Wamusobanuriye. Wambwiye mbere? Ok, reka musobanurire, sibyo? Baby, nagiye nasohokeye ahantu, kumva mpura nawe turatahana, sibyo? Utagerageza kumbeshya. Kandi ndi kukubwira ukuri. Ngeze mu rugo yari ari kunsaba icumbi. Ngo? Excuse me. Ndetse nkamusobanurira. Ese ni wowe uri kuvuga gutyo cyangwa n'undi Mbese muntu ntabwo wicaye? Ntabwo twahuye uri kunsaba icumbi? Please, ushobora kumbwira iby'ukuntu Ese ubu wateye ndavuga sister vuba. wawe inda? Ntabwo ari sister wanjye, nuko nari nabuze uburyo musobanurira, kumva? Ubwo ikiri ukuri ni ikihe muri ibyo? Ntabwo mbizi kuko twahuye rimwe ryonyine. Bisobanuye? Bisobanuye nyine ko ari kungerekaho inda, ntabwo urimo Se byibura urabyumva se? wagiye uba umunyakuri. Nta nubwo wowe ushaka gutekereza nk'umuntu mukuru, ko ibintu uri gusobanura ntabwo biri kumvikana, nta nubwo bishinga. Birumvikana ko uri kubeshya, uri guhimbahimba ibintu. Ngaho sobanura wowe ibyumvikana, sobanura ibyumvikana wowe. Baby. Ntabwo twivuganiye ejo bundi kuri telefone uri kumbwira ngo hari mushiki wawe uzaza kugusura? Uyu niwe mushiki wawe? Hari ubwo se ari uyu nguyu? Excuse me. Ntabwo ari wowe wari Uwo kuvuga. yise mushiki wawe ni njyewe? N'undi uba mu cyaro, ntabwo No. yaje. Ntabwo yaje. Ntabwo yaje nyine. Ni wowe Nerika cyangwa ntabwo ari wowe? Yego, ni Nerika. Eyi baby. Nawe abaye mushiki wawe. Ase Rika, wajya ureka kumera gutya? Ndumva rero birenze ubwenge Mwese bwanjye. ubundi waje hano gute? Ariko abajama mwese uwababona muri mu nzira muri abasirimu, ntabwo yamenya ku bwonko bwanyu, wagira ngo barabuvanze nk'igikoma bari guteka. Iryo so ese? Nturengere chéri, wirengera, ntabwo nkuzi. Basi aseli wabasi wabaza wagiye mu rugo tukaza kuvugana. Ngo ngehe? Ubwo rero nawe uricaye ngo uzi ko uri kumwe n'umugabo. Excuse me, uyu ni umugabo Waba uzi iminsi naraye muri iyi nzu? So? Ako kuki abakobwa turinjije? Hasi ibyo nibyo byakuzanye. Niba ari imyenda wambwiye nkayiguhereza ukagenda. Erega ntabwo uri sérieux. Okay. Ese uzajya uzana umukobwa muryamane, umutere inda, umujugunye, amaherezo ni ayahe? Muzi n'ikindi? Narambiwe ibyo biganiro byanyu. Sinitaye icyo uri cyo, either mushiki wiwe, chéri wiwe, simbizi, sinzi icyo uri cyo. Baby, I love you. I love you. Se nta n'isoni ufite? Hasi ubu waba wagiye mu rugo twaba. Njya hehe? Nese uraguma hano wimariye? Baby, warekanye nawe. Ikibazo nyine ni uko ari. Ese nta nubwo wajya muri garde-robe ngo urebe imyenda yanjye yuzuyemo? Ndayikoze iki ko ntayambara? None urumva uri iki hano? Ntacyo ubona? Wowe nta nubwo wagira impuhwe ngo utekereze umwana wawe. Ako se umwana araba ataranavuka ndamugira impuhwe ataravuka? Uzamugira impuhwe yavutse. None se umwana adahari ndamugira impuhwe gute? Musange mu nda se? Bébé, ntabwo tuzarera uriya mwana. It's okay. Nta kibazo, ugenda umubyare umuduhereza. Niba utumva ibyo mubwira, genda umubyare umuduhereza. Kandi narakubwiye gendesha ibintu gahoro, ntawe ushobora kunyumva. Chéri. Cyaza urantunguye. Warekanye nawe. Oya, ntabwo namureka, ntabwo namureka. Uvuze? Ntabwo namureka. Ntabwo wamureka? Nyine we hari ibintu utumva, urumva? Ntabwo we namureka, ntabwo bishoboka. Ubu utareka ninde? Rika, ntabwo namureka, ntabwo bishoboka rwose. None ngewe Ahubwo se se, ibyo wambwiraga? Uretse gatoya, ahubwo ndakwishyura amafaranga angahe ngo ugende? Ngo iki? Nyine ndakwishyura angahe ngo usohoke ugende nyine? Ntabwo wumva ko madamu wanjye ari kumbwira ko antwitiye se? Ni njye uri kubwira ngo uranyishyura angahe cyangwa? Ntuye sinakubwira ngo ndakwishyura angahe? Ntabwo ari uyu munsi twamenyanye, twahuye, turaryoha, turatahana, turaryamana, none nyine birarangiye nyine, taha nyine. Mbere yo kuryamana Ahubwo mbwira, wambwiraga mbwira. iki se? Mbere y'iki? Mbere yo kuryamana wambwiraga iki? Nese wagira ngo mbwire ko twari turi ku ikosi cyangwa twari turi mu ntambara? Mbwira amafaranga ushaka. Wumvaga wabaye umugore mu rugo Ibi rwanjye. ngibi mbere, amafaranga se urabona ariyo nabuze? Bébé, Ngende mwishyure. ndayigurisha. Mwishyure asohoke agenda aduha umwana. Winsakuriza. Asi nta nubwo watuza tukirerera umwana wacu neza mu Okay, mahoro. Niba udashaka amafaranga urashaka iki? Ntabwo nkunda. Ntawe ukunda se? Umuntu ahura n'umuntu umunsi umwe ngo aramukunze? Ibyo bintu bibaho? None wambwiraga gute? Wambwiraga ko uri single, wari ukeneye Ndi umukunzi. single nyine, ariko Single. umugore wanjye yari yaragiye mu kazi. Sister wawe usavuyemo umugore wawe gute? Ese Iki se? Ase icyo utabona ni iki? Ntabwo uri umuntu Nyine mukuru. iki? Bébé, mpereza amafaranga yanjye. Rero nabikubwiye, ntabwo wabura umukobwa hano ku Bébé, muhanda. ni ukuri numvaga bitari bukunde. Wiki uzi ko wagurize umutima ukandya, nabonaga wagutiza ari ibyanyabyo. Umva, sinkubeshye, Uretse. numvaga nyine abakobwa bo hanze aha biyubaha ku rwego adashobora guhura n'umujama ngo bahite batahana Kugira ngo wemere ko banaryamane. abakobwa barangiye, nazana na babiri ku gitanda hariya ku buriri bumwe. Akumva yuko My God. wamukunze, wabaye Wait. Mpereza amafaranga yanjye. Wait. Ariko iyo mikino, mpereza amafaranga yanjye. Bébé, cyangwa Ni ibiki? Ni ibiki murimo? Ni ibiki ndi kumva? Ese muko tubwizanye ukuri, wumvaga uri buze mu rugo rwanjye Ariko reba ugahita nyine reba kuri abakobwa, reba kuri ubana abakobwa. n'umugabo wanjye, ukisanzura mu rugo, ukumva wabaye nyir'urugo. Ariko mbivugisha ukuri, ntabwo natoranyije umukobwa mwiza. Oya, vugisha Cyaze. ukuri. Eh? Cyaze ni mwiza, ariko Reba, nanone ateye neza. araciriritse mu mutwe. Gute? Ese gute umukobwa aza mu rugo rw'umuhungu akumva yuko ari buhite umugore mu rugo nyine? Mpereza cash zanjye be, mpereza cash zanjye. Bébé, ndaguhereza 20. No, nubwo byanashoboka. Ni 40 twavuga. Wait, sobanura. Baya, ndaguha Ko se 20. bite? Njye nateze n'umugore wawe. Ego. Banza wumve ukuntu byagenze. Nateze n'umugore wawe. Umva Mubwira ko mukobwa. naza n'umukobwa aha ngaha Stop. tukaryamana, ari umunsi wa mbere tumenyane. None dore birabaye, twateze mu 40 40, avuga ko Debate bidashoboka. yacu irakaze. Bivuze ngo wari uri kunkiniraho. Baby, ihangane nguhe feni, sibyo? Urukundo, unyizeza ibiki Twari n'ibiki twateze byose. pe bemema amafaranga Ari yanjye. imikino. Baby, nyine ndaguha veni, ndaguha veni. Oya na hano harimo inkoko. Mpereza. Yose urayajyanye. Mpereza hano, mpereza amafaranga Oya, yanjye. yose urayajyanye. Mpereza ibyanjye, mpereza ibyanjye. Ahubwo ubu nari ndi gutekereza. Cyakoze reka nkugire inama, nshuti yanjye. 10, 20, Aba baby, mujye 30, mwiyubaha. 40. Kuko murashoboye. Ako be nawe muvugira. Ntibakajye Nawe bababwira ntabwo yari udufaranga abizi. dukeya ngo muze mwirukanka mama Uyu gusenya mukobwa ingo uyu mukobwa z'abandi. Uyu mukobwa aranoroshye, nta n'amafaranga yaciye. We namubwiye ko mukunda gusa. Ariko uzi ko abakobwa bari hanze aha aribo basigaye birirwa basenya amago y'abandi? Be, reka nkubwire, uyu mukobwa nawe umubonye ari ku muhanda ntabwo wavuga ko utamucyura. None se arandota? Ntabwo akuruta, ariko None. yari yarameze na neza. Baby yari yafatiye. Ngwira ahubwo, ngwira, ngwira. Umva chérie, haguruka, haguruka, haguruka. Ndekura. Nese kurakaye? Jya kwerekana igihe. Nahaguruke nyine. Ahubwo se reka tumuhite icyo ataha. Nahaguruke nicarane n'umugabo wanjye. Wirakara mwana, tuba twateze n'umugore. Winsakuriza. Be, Winsakuriza. Igize. Ngwino hano, ururyango umanire nawe uze kurakanda kuzi mu kanya nawe wabaye nk'injinyori. Baby wambaye. Winkoraho. Oya, cyo wivuga ku mukobwa w'abandi. Nyine mubwira agende. Ya, nyine araza Si agende. twasoje se? Erega nawe bikubayeho bino bintu byawe wagwa muri koma, ahubwo aranakomeye. Nawe rero gira impuhwe, wamugiriye impuhwe kandi. Kandi ndamuha 10,000 atega atanu. OK, bimuhe basi agende. Sibyo? Wakubwiye ko nkeneye amafaranga ninde? Eh. Urabona nsa Yihagazeho n'umuntu ukeneye n'umukobwa ashaka kuba amafaranga? atari wandi wo ku muhanda. Yihagaze, yaba yihagaze hose yari kuza yiruka. Akabe iriya modoka yayiparika hariya, ntaze ko uvugisha ukuri. Iyi fone se wayumva? Wize ukuri n'ukubeshya. Ubwo raje. Nzamwongere. Awe ese. Nzamwongere. Umwongera iki hado? Mbe unose uracyagigira tega andi mafaranga? Oya, umva nkubwiye bébé. Ntabwo ngerega, ntabwo ndemera, ntabwo uranyemeza Ese ngo ura nemere. Ukumva noneho dusanzwe tuziranye. Oya, ushobora kuba wabanje ukamuganiriza. Nese namuganira ariko kumutereta reka kugira ngo Umva nkubwiye, kugira ngo mbyemere, noneho ndemera ari uko uzanye abakobwa babiri. Mu nzu bose babiri? Eh. Urama ngahe? Niba bikunda urama ngahe? Ndaguha 100. Ntaryo waba wenda kuzi, ntaryo. Ko ntabwo Vuga amafaranga. Naguhaye. Hariya nasinzi ko uyamara, urabona utangiye kwisubira ngo veni. Oya. Urabanza uyame, noneho njye None nzayagusubiza se inyuma. impamvu nari ndi kwisubira, areba amarira yanjye, nemeye ndarira, ndababara, agahinda karaza. Ariko uri ikinya we, wari uri mu uri hariya uri kumva uburyo ndi gukata umuntu. Oya, nyine Nuko byari ubabwira. Nuko byari amafaranga. Oya, Ukunda amafaranga. nunyemeza ukazana ababebe babiri bakemera, none hari na babiri babona ko bari kumwe. Sha, 100 nzariguha. OK, reka nze natse imodoka ejo, ari abapepe nzabiza uretse Nta kibazo. Nta no byo gukatana, bakigera muri iyi nzu uzahita uyamereza. Nta kibazo. Nta byo kuvuga ngo turanegosiya, ngo turajya mu biganiro. Pfa kuba bageze mu nzu. Mama, tuzanzana. Ntabwo ndi kukwezi. Umukobwa, reka nkubwize ukuri, ariko reka nkubwire mama, siko abakobwa mwarangiye. Sha, kurangira gusa, ahubwo oya, ntabwo turarangira, hari Gusa hari abana umwana ushobora bakiyubaha. kwihagararaho. Ese reka nkubwize ukuri, ubu uri kubona abakobwa babiri baza muri iyi nzu? Ariko ubanza utari kunyizera. Oya, ariko baby, ntabwo nkwizeye. Ngaho ngaho. Uzi kugira ngo nkwizere, ejo tuzajya mu modoka twese tujyane. Turi babiri se? Eh. Ubwo se urumva baza babona umukobwa Njyewe mugenzi wawe? nzabakwereka abo bakobwa, nta kibazo. Nimara kuba gutungira agatoki gutya, Uzahita uva mu modoka. nzitsimba ahantu, ubundi ndebe nyine ko ubazana ukabashyira mu modoka. Njye nzanaza bageze aho, nzaza nyuma yawe, nibwo nzemera kutajya ubanza ukabaganiriza. Urabafite se? Urabafite abo uzantumira? Oya, tuzagenda mu muhanda, nanjye ntabwo nzaba mbazi, nkutungire urutoki ati: "Bariya abakobwa bahagaze hariya cyangwa bicaye hariya nibo nshaka kuzana mu rugo," ndebe kubishobora. Icyo nzi cyo 100 ryawe riragiye. Sha, nubikora. Muri iyi minsi ntabwo niba ugiye mu kazi ndiganya. Nta kibazo. Iryine se ubwo wajya mu kazi se waba ujya heza? Nta kibazo. Ikibazo cyane ubundi se ko ari buyankuremo ngo yaguhaha n'ubundi, ubwo aya mafaranga nzagenda nyasepere yose arangire, ngaruke nta kintu mfite. Upfa kudasangira n'ibyo bikobwa.